Oh yes, reka dutangire n'agace kacu gakurikiyeho. Ubwo twari tumaze kuba twabona ko Jasmine arimo aragenda ashyirishamo Nathan ngo abe yakoresha ubundi buryo yishyura, kuko kariya gashanete umukobwa we yari arimo aragashaka. Nubwo yari arimo aragenda yorohereza Nathan ngo abe atakamugurira, ariko umukobwa yari arimo aragashaka. Ubwo undi akamubwira ati: "Se twakoresheje ubundi buryo, ko hari uburyo bwo kuba wakohereza amafaranga cyangwa se mukaba mwakoresha sheke, ko ari byo byaba ari byiza?" Ubwo aho ngaho abandi nyine barimo baragurisha batangiye kuba bavuga ati: "Yego, biremewe, niba credit card yanze, mwakoresha ubundi buryo, biremewe cyane pe." Ubwo umuhungu, nk'umuntu nyine utari ufite ubwatsi cyangwa se amafaranga, agatangira kuba yavuga ati: "Se we Jasmine, ibi ngibi urimo urakora ni ibiki? Ibi ngibi urimo uragerageza kuba wakora ni ibiki? Ushaka kuba wageraho wa muntu we? Ibi ngibi urimo urabikorera iki?" Undi akamubwira ati: "Ariko ndimo ndagufasha, ndimo ndagufasha pe. Ndashaka kuba nakuvugira kugira ngo ube wahereza Sandari impano, kubera ko ari we n'umukobwa twigana." Ati: "Niwe Miss mu kigo, abantu twese turamuhaba. Rero uramutse umuguriye kariya kanecklace, yaba arimo aragaragara neza ahantu hose, asa neza, abantu bose bakavuga ati: 'Wow, mbega umukobwa!' Rero urumva ko ndimo ndagerageza kuba namufasha." Umukobwa nyine arimo aragira ngo amushyirishemo. Ubwo abandi nabo bakavuga ati: "Yemwe, mubanguke, mubanguke, muzane ahangaha batwishyure, baduhereze ubwatsi." Dore umuhungu aratangira kuba yakanaguzwa, avuga ati: "E ibi ngibi se noneho ni ibiki?" Umukobwa nawe agatangira ati: "Ye baba we, mukampereze ni ukuri se ubwo nakanga?" Uwo ni Sandara. Ubwo ni uko nguko batangiye kuba bagenda babizana. Ubwo kari akanecklace, umukobwa arakareba, arakitegereza, ati: "Mana we, mbega!" Ubwo yagiyeho nyine. Abakobwa b'i Kigali namwe ni uko nguko muteye, ibyo ntabwo biba bibareba, ibyo umusore aba arimo aranyuramo ntabwo biba bibareba, icya mbere ni ubwatsi. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Mbega Natani we, kano kantu ntabwo nakekaga ko ari keza bigeze aha." Ati: "Ndagakunze pe. None se urabona ndaba ameze ute mu gihe nzajya mba nkambaye?" Undi atangira kuba yamubwira ati: "Iyo design ni nziza, ariko ndabona ari iya kera pe. Nubwo ari keza, ariko ni aka kera, reka tukihorere." Umukobwa nawe atangira kuba yavuga ati: "Ngo ni aka kera?" Ati: "Se ni ibyanyabyo ibyo bintu urimo uravuga, ni aka kera ra?" Ubwo nyine umusore, nk'umuntu udafite amafaranga, yatangiye kuba yashaka uburyo abigenzamo kugira ngo abe atakajyana, ariko umukobwa nawe akavuga ati: "Oya," ati: "Kino kintu rwose, kano kashanete karacyari gashyashya cyane, kari na keza kandi ni gashyashya ku isoko. Rero ukuntu karimo karagaragara, karimo karasa neza cyane." Undi nawe agatangira ati: "Yigo, njye nagakunze, ni keza cyane." Umuhungu agatangira kuba yagenda akurura Jasmine, amubwira ati: "Vayo ahangaha wowe, vayo ahangaha." Ati: "Jasmine, ibi ngibi urimo urakora ni ibiki? Urimo urashaka kuba wagera kuki?" Ati: "Ni icyo ushaka kuba wageraho ubundi mbere na mbere?" Umukobwa ariko akamureba, agatangira kuba yamubwira ati: "Ariko njyewe ikintu urimo urashaka ni uko wahereza umukunzi wawe impano ikomeye cyane. None se si byaba ari ibintu by'agaciro? Njye nicyo kintu nshaka kuba nageraho, nta kindi kintu ngamije da." Ubwo umukobwa nyine akamubwira ati: "We bitware gahoro, ibintu byose wamusezeranyije ugomba kuba wabisohoza nyine, ukabimuhereza kugira ngo ajye anagutinya. Wajya umenya gufata neza wowe. Uri kubona nyine se njye ntarimo ndagufasha?" Umukobwa nyine waratwika, akamubwira ati: "Akira, niba amafaranga ntayo ufite, akira ngo uhereze ikarita." Umuhungu nuko nguko yahise ayimucapuza, avuga ati: "Zana ahangaha nyine, ibyo se ni ibiki?" Dore ngo arahita ayimucapuza, akavuga ati: "Kino kintu ni ikigoryi." Atangira kuba yavuga ati: "Reka, wowe ngubu uracyanyizeye, ndaje nkwereke ibintu nzagukorera. Igumye unyizere, ariko ngenda guhemukira." Umukobwa nawe agatangira kuba yakitegereza umuhungu. Umuhungu we nyine azi ko arimo arahemukira uno mukobwa, kandi umukobwa nawe afite imipangu. Ubwo ngubwo agatangira ati: "Ibigwari bihora ari ibigwari, reka nze ndaza kuba nakwereka ibintu ndaza kuba nagukorera, gumye unyizere." Atangira kuba yamubwira ati: "Umva rero, nta kindi kintu ndi buze kuba narenzaho, kuko byose urabinkoreye." Ubwo ni uko nguko yahise abwira bose bari aho ngaho ati: "Mwese muri aha ngaha rero, ngiye kuba nagurira umukunzi wanjye. Ntihari habayemo kwibeshya, nzana ikarita itari yo, ariko ubu ngubu nyine ikarita ya nyayo nayizanye, ngiyi rwose. Uyu mukobwa twigana yari yayitoye ku ntebe, arayinzanira. Rero ubwo ngubwo nyine murumva ko hari habayemo kuba nakibeshya, ariko Jasmine yayimboneye, rero aranayinzaniye. Kandi ubu ngubu ngiye kuba nakishyura nk'uko nari nabivuze, miliyoni 10." Ubwo umuhungu nyine, kwikina no kubeshya byo ni ibintu bye. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Mukazana ku kantu, miliyoni 10 zonyine, ni amafaranga makeya, mukazane mbe nabyishyura." Ubwo umuhungu we, kwikina ni utuntu twe, yatangiye kuba yavuga ati: "Mwakire," n'agasuzuguro kenshi akavuga ati: "Mwakire." Umukobwa nawe agatangira ati: "Yewe we, chéri wanjye ni umukire, afite ubwatsi, afite amafaranga." Umukobwa ubwo ngubwo nawe yihagarariye aho ngaho, byose arimo arabireba. Maze ndore ubwo n'abandi nabo ati: "Nari mbizi, Natani ni umukire, nari mbizi, ntabwo yari kubura ariya mafaranga. 10 miliyoni zonyine ni amafaranga makeya cyane." Ubwo abo ni abandi nyine barimo baragenda bajujura. Sandara nawe agatangira ati: "Natani we," ati: "Natani," ati: "byose ni byiza cyane, kariya kantu nagakunze, urakoze cyane, nagakunze pe." Ubwo Natani nawe agatangira ati: "Mwakira ahubwo mwebwe muyakureho, kuko ibintu byaroroshye." Ubwo baje begera gake gake bavuga ati: "Zana ahangaha nyine tuyakureho, bitwaye iki se nyine kuba twayakuraho, hari icyo bitwaye?" Ubwo batangiye nyine kuba bagenda ngo babe bakuraho amafaranga. Ubwo abandi nabo batangira kuba bavuga ati: "Natani ni umukire, nta hantu wamugereranya na bano bantu bose bari ahangaha, ni umukire." Kandi byose mwibuke n'ibyo yibye kuri uno mukobwa Jasmine, ibyari iby'iwabo nyine yari arimo aragenda yiyitirira umukobwa. Ariko ahari agatangira kuba yavuga: "Turimo uraseka, reka ndebe niba uri bugumye useka kugeza bino bintu byose bibaye, reka ngumye ndebe niba uri bugumye useka." Umukobwa ukamenya ko afite imipangu. Reka nkubwire ati: banza urebe neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like. Ubwo umuhungu batangiye kuba bamushimira ati: "Cyane, urakoze cyane, ngaho akira. Niba wishimiye ko 10 miliyoni zivamo cyangwa se zivaho, ngaho shyiramo PIN y'ino karita." Kandi ikarita tubonye ko ari umukobwa uyimuhaye. Umukobwa nawe yarihagarariye arareba ati: "Yishyiremo nyine, tubanze turebe." Ubwo nuko nguko yahise avuga ati ngo: "PIN, PIN, PIN?" Undi akamubwira ati: "Yego, none se ntabwo ubizi boss we?" Nta nubwo bari bakiri kumwita umunyeshuri, kubera amafaranga agiye kuba yatanga. Bakamubwira ati: "Kugira ngo amafaranga ave ku ikarita ajye kuri banki cyangwa se kuri account yacu, birasaba ko ushyiramo PIN yawe kugira ngo amafaranga yawe aveho. Si ubizi se Natani we? Ahubwo dushyiriremo." Dore ngo aratangira kuba yareba nk'injugu zirimo ziraturagurika. Dore ukuntu yatangiye kuba yareba, abandi nabo bagatangira ati: "Se uriya muntu ntabwo abizi? Ni gute ahagaze areba kuriya? Biriya ni ubwa mbere abyumvishe ko ikarita kuyikuraho ari PIN." Ubwo bagatangira ati: "Se buriya iriya karita niye we cyangwa arimo aratubura? Ni gute yaba atazi PIN yayo? Uriya musore banza ari umutubuzi, igihe yahereye ngewe nari nabibonye." Ubwo na bamwe bamuhereza amapeti batangira kuba barebana. Undi agatangira kuba yavuga ati: "Ewe, mwijujurika, i PIN ndayizi y'ikarita yanjye. Ni gute mwashaka kuba mwagira umusazi? Ngewe ndimo ndabumva ibintu byose murimo muravuga." Agahita afata Jasmine ariko akamuhindukiza, agatangira nyine kuba yamutereta, amubwira ati: "Mpereza PIN nonaha, mbwira PIN yawe, igira vuba vuba." Ubwo nuko nguko nyine yatangiye kuba yamwaka PIN. Umukobwa ariko ariturije, nta bintu byinshi arimo aravuga. Akavuga ati: "Ha ahaha," ati: "Iriya karita si iyawe se? Iriya karita si iyawe? Wambwiye ko uzi PIN. Rero mu gihe ikarita ari iyawe, wakagombye kuba uzi PIN. Ni gute urimo urambaza PIN yawe kandi ikarita ari iyawe? Cyangwa urimo uragira ngo mbe nagushyira mu byago?" Ubwo niko yahise amupfuka umunwa kugira ngo abe atavugira hejuru cyane. Ubwo Sandra nawe byose arimo arabyitegereza, ariko birimo biramucanga, byamucanze cyane. N'abandi nabo bakibaza ati: "Se ibi bintu birimo birabera ahangaha ni ibiki, ko mbona ari akamaramaza?" Undi akavuga ati: "Wansezeranyije ko ugomba kuba wamfasha, none se ubwo ibyo ngibyo nibyo urimo uramfasha?" Umusore nyine ni wa muntu mukorana akakwereka ko muri kumwe, ariko byagera mu bintu agashaka kuba yakishyira imbere cyane. Akamubwira ati: "Rero ngambwira password." Undi akamubwira ati: "Nta kibazo, password nyikubwire se? Ariko nakubwiye ko ndi bugufashe. None se ngewe wegeze unyemerera ko ngiye kuba nagufasha, cyangwa ninjye wabikubwiye, we ntabwo wegeze unyemerera ko ushaka ubufasha?" Undi akamubwira ati: "We, ni gute udashaka ko nakishyura? Urimo uragira ngo abantu bose bancishe mu ijisho, bavuga ati ngende umutubuzi." Undi akamubwira ati: "Ariko bitware gake gakeya, si ngombwa kuba wabyihutisha. Nakubwiye ko ndi bugufashe, we ntabwo wegeze wemera ko ukeneye ubufasha. Ii, ntabwo ubibuka se? Rero niba ushaka ko mba nakubwira password cyangwa se nkaba nakwishyurira ku ikarita, ntwara gake gakeya. Uyu usaba ntabwo utegeka. Nakubwiye ko ndi bugufashe kwishyura bill yawe cyangwa se fagitire yawe, ariko ntwara gake gakeya, si ngombwa ngo abantu bose babe bamenya ko ngenziranye nawe." Umukobwa yatangiye kuba yakiryaho nawe gake gake, akamubwira ati: "Ibyo ngibyo urimo uravuga ni ibiki? Gute urimo urantwara gutyo? Ubundi uzi uwo ndi we? Wanyibagiwe?" Umukobwa agaseka ati: "Nyakubahwa." None se niba rwose urimo urambwira ko wowe urenze uri hejuru, gute urimo urambwira ngo nkwishyurire miliyoni 10, kandi umeze nk'isake iri aho ngaho? Natani we, umeze nk'isake iri aho ngaho we, nta kintu nakubwira. Ahubwo we mbwira ngo ngurira kariya kanecklace gahagaze miliyoni 10 mbe nakakwishyurira, ugahereze Sandra. Naho wowe wishaka kuba wambwira nkaho ari njyewe ugufitiye amafaranga, sindi secretary wawe cyangwa se comptable wawe. Umukobwa nyine agatangira kuba yamwiryaho, ariko Sandra we byamucanze cyane. Ubwo umukobwa yakomeje amubwira ati: "Kandi uri umukire uturuka mu muryango ukize cyane, ni gute wabuze miliyoni 10? Abantu bose se siko babizi ko uri umukire? Ni gute wabuze amafaranga yishyura miliyoni 10 zonyine? Urazibuze koko? Mbega mbega! None n'ibirenze urimo uramforosa cyangwa umpatiriza ngo nkwishyurire. Wamkemeye kuri umutindi, nyakubahwa." Umukobwa we arimo aragenda amukomeretsa gake gake, akamubwira ati: "Se Jasmine, urimo urashaka kuba wagera kuki? Ni iki kintu urimo urashaka? Basi muri makeya, ushaka kuba wagera kuki?" Undi akamubwira ati: "Natani, ikintu ndimo ndashaka wenda ntabwo wacyumvishije, ni uko wamenya umwanya wawe aho uri, ukareka kuba wakishyira hejuru, kuko ukabanza ukamenya umwanya wawe ahantu uri, ukareka kuba wakishyira hejuru. Menya ko uri umusabirizi. Ahubwo nyinginga wenda ngo ukorere kano gafavor gatoya unsabye, mbe nakwishyurira miliyoni 10 cyangwa se ziriya miliyoni 10 ijya ku mavu, banza unyinginge." Umukobwa nicyo kintu yamusabye. Yaramusabye ati: "Niba ushaka ko nkwishyura ariya amafaranga, banza ujye ku mavu unyinginge." Undi akamubwira ati: "Ibyo ni ibiki urimo uravuga wowe? Gute wambwira ngo ngembe nakwinginga? Ewe we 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 we!" Umukobwa ariko niwe muntu urimo uravuga rikajyana, abandi bagatangira kuba bavuga ati: "Se biriya ni ibiki birimo birajya mbere hariya? Natani ari mu biki aganira na Jasmine we?" Ati: "Se ko numva barimo baravuga ibintu byo kwinginga, agiye kuba yakinginga Jasmine?" Ubwo nyine ni uko nguko batangiye kuba bajujura, undi bagatangira ati: "Ntabwo yabikora, ibyo byo ntabwo yabikora, ntabwo mbyiteguye ko yaza kuba yabikora." Sandra nawe ahari nawe agatangira kuba yakibaza ati: "Si ibi bintu ni ibiki?" Ati: "Natani we, Natani." Ubwo agahamagara Natani we, mukunzi we, ariko nawe n'isoni nyinshi agatangira kuba yakebaguza areba hirya, akamubwira ati: "Nta kibazo, none se mbikore? Jasmine, waretse kuba wakora ibyo bintu kuko waretse kuba wankinisha? Iyo mikino urimo urankinisha ni iyihe? Ni iyihe koko? Waretse basi. Se ushaka amazi? Ushaka amazi mbe naguhereza amazi ubanza unywe? Ibuka ko nagutabaye uri mu mazi igiye kuba warohama, ariko ntabwo ushaka kuba wamfasha ngo unkorere bino bintu. Rwose urimo urangerageza muri buno buryo. Wakibutse ko nagutabaye nkagutabarira ubuzima bwawe?" Ubwo umukobwa yaramubwiye ati: "Harya warantabaye? Nta kibazo, nta kibazo niba warantabaye, ariko reka mbanze nkubwire, ziriya miliyoni 10 ntabwo zihagije cyangwa se ni amafaranga makeya cyane kuba nayaguhereza. Nta kintu kirenze kirimo aho ngaho. Miliyoni 10 kuba naziguhereza nta gitangaza cyaba gihari. Ariko reka mbanze nkubwire, mbere yo kuza kuba naziguhereza, reka mbe nakubwira cyangwa se ngusezeranye n'ikintu, mbe nagira ikintu mba nakubwira. Ntabwo ari ukuziguhereza cyangwa se kuba naziguhereza. Ikintu ngiye kuba nakubwira ni uko uri buze kuba wafata igihe kinini cyangwa se igihe kirekire ngenda nigenda." Yagiye kugenda, ariko aramubwira ati: "We, wabanje se ukandangiriza ibintu wari umbwiye? Gute wambwira inkuru nk'iyo ngiyo ntuyirangize? Banza umbwire ibintu ushaka kuba wambwira." Umusore nyine urabona ko yashyushye mu mutwe, barimo baramucangacanga. Yatangiye kuba yavuga ati: "Ngo nguki? Wabanje ukambwira." Umukobwa we arimo araseka, ukabona ko ibintu arimo arapanga byose birimo biragenda bigerwaho, 10 ku kandi, 5 ku kandi, 100 ku rindi, gake gake. Undi yatangiye kuba yamubwira ati: "Se nindamuka nkwinginze?" Ubwo yabonye ko nta kindi kintu yakora usibye kuba yamanuka, agatangira kuba yapfukama ngo apfukamire umukobwa. Abantu bose barumirwa, ati: "Ye, mu ndebere, none ishyano riraguye! Wa mukire atangiye kuba yapfukamira. Yewe, dore umuhungu ngo aratangira kuba yamanuka, uwari wigize kongwe akajya ku mavi." Umukobwa akamwitegereza. Ubwo na Sandra nawe arimo arabireba n'abaje bose, ati: "Ye, ibi ni ibiki birimo birabera ahangaha mwe? Ni ibiki birimo birabera ahangaha? Mudusobanurire." Ubwo umusore ni uko nguko yamanutse ngo ajye ku mavi. Ese wakibaza ngo arabikora? Reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like. Reka nkubwire ati: wowe urimo urareba ino nkuru twayitangiranye tukaba tuyigeze ahangaha, ndagushimira cyane. Ubwo abandi batangiye kuba bakibaza ati: "Si uyu mwana wo mu bakire, ni gute agiye kuba yapfukamira uno mukobwa we? Kubera icyo agiye kuba yajya ku mavi?" Agapfukamira Jasmine. Ibi bintu ni ibiki? Ubwo abandi nabo bagatangira ati: "Nanjye niko ndimo ndabibona, ibi bintu byancanze. Bagamije iki se ko mbona byancanze?" Ubwo umukobwa niko yabonye ko umuhungu agiye ku mamvi, ahita ashyiraho urukweto, amubwira ati: "Yego, ndabibona, nta kibazo, reka mbe nakwishyurira, reka mbe nakwishyura." Ariko n'agasuzuguro kenshi, abari aho bose barumiwe kubona umusore wigira inkoma amashyi cyangwa se umuntu wa danger ari aho ngaho barimo baramupfukamisha. Ubwo bahise batangira kuba bamubwira ati: "Miss we, ngaho ikira, ishyura, ishyura, ashyiramo PIN." Ubwo umukobwa atangira kuba yakishyura. Ubwo nuko nguko byahise bigenda neza, ati: "10 miliyoni zivuyeho kuri account yawe." Sandra yari yumiwe n'abari aho bose bumiwe. Ubwo nuko nguko umukobwa bahise bamuhereza sheke cyangwa se nyine ikigaragaza ko yishyuye. Ubwo se ni sheke nako inyemezabwishyu, ubwo ni fagitire nyine igaragaza ko amafaranga yiwe avuye kuri account ye. Ubwo umuhungu nawe yatangiye kuba yagira umujinya, umukobwa nawe atangira kuba yavuga ati: "Nkwishyuriye 10 miliyoni, ngo njye nishyuriye 10 miliyoni Natani." Ubwo niko nyine yatangiye no kuba yakiyemera imbere y'abantu bose, arimo aravuga ko yishyuriye 10 miliyoni. Natani atangira kuba yamubwira ati: "Hagati aho ngaho ahubwo," ati, "aya mafaranga ni inguzanyo, ntabwo njye nyaguhaye." Ati: "Ni inguzanyo, ugomba kuzaba wayinyishyura, urimo urabyumva neza?" Ukamenya ko umukobwa nyine yanarakaye, yaramubwiye ati: "Nayo mafaranga ugomba kuba wayanyishyura, ni inguzanyo nguhaye." Ubwo Natani nuko nguko yahagurutse, umukobwa atangira kuba yamuhamagara ati: "Natani we, watabaye ubuzima bwanjye, nicyo gitumye mbikora bino bintu byo kuba nakuguriza ano mafaranga." Ati: "Numenye ko ndi mu ideni kandi ugomba kuba warinyishyura bidatinze. Urimo uranyumva se ibintu ndimo ndakubwira? Turi kujyana, siko bimeze se?" Umukobwa ukamenya ko harimo n'agasuzuguro, kandi nk'uno musore udakunda agasuzuguro nyine birimo biramurya. Undi yaravuze ati: "Yego, ndabyumvishe, ndabyumva neza, tayari ndimo ndabyumva." Umukobwa ariko akageraho akanaseka, agaseka cyane, amubwira ati: "Yewe rero, ikintu nakubwira ni ugukora cyane, kuko 10 miliyoni ntabwo ari amafaranga makeya. Ugomba kuba wakora cyane we kadogo, ariko ngewe ntabwo nitaye ku myaka bizagufata. Icya mbere ni uko ugomba kuba undi mu ideni ukaba warimpereza vuba vuba, kandi nkeneye n'amafaranga yo kuba nakishyura ku ishuri. Urimo urumva neza se? Niyo nzishyura mwayo ngayo uzampereza." Ubwo abandi barumiwe, ati: "Ye, ati uriya muhungu burya wari wigize syori, ni umutindi utabona na 10 miliyoni ngo yishyure." Ubwo ni uko nguko nyine batangiye kuba barimucishamo Natani. Umukobwa ariko atangira kuba yavuga ati: "Wowe reka nkubwire," ati, "ibyawe byose bigiye kuba byarangira. Ibyo wigira byose ni uko nzaruhuka ntakirimo ndakubona mu maso yanjye cyangwa se impande yanjye, byose bizarangira." Ubwo ni uko nguko n'umusore nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Uyu munsi ibintu nkoreye wa mukobwa we, nzagerageza ube wabyishyurira. Ibi bintu byose uzabyishyurira, ndabikubwiye." Ubwo na Sandra akavuga ati: "Se Natani niwe bagurije cyangwa n'undi muntu?" Ubwo umukobwa nawe cyangwa se nyine Jasmine agatangira kuba yavuga ati: "Nta mbabazi nzigera nkugirira, nta n'izo nzakwereka wa muntu we. Ibintu nzagukorera wowe uzabibona." Dore n'agasuzuguro, amubwira ati: "Wabibonye ko ngewe nkwishyuriye?" Umukobwa ariko akagumya avuga ati: "Nagarutse bushyashya," ati: "Nagarutse bushyashya mu buzima. Rero reka mbe nakubwira," ati: "kwaheri, ntabwo uzongera kuba wamfatisha. Ibyo wankoreye birahagije, nta kindi kintu uzongera kuba wageraho." Tayari dore nuko nguko yimanukiye arigendera. Ariko umusore baramusebeje, bamusebeje imbere y'imbaga y'abantu bose, baramusebeje, nawe kiramurenze, biramucanze. Yasigaye arimo ariririmbira mu matama hamwe uririmba ntihagire umuntu umenya ibyabaye. Yaririmbye urwo abonye umukobwa arimanukira. Ubwo na Sandra nawe aribaza ati: "Biriya bintu bibaye ni ibiki?" Ubwo abari aho nabo ati: "Ye, ataramugurije, ngaramugurije we, urabyumvishe?" Umuhungu nawe mutwe uragenda ubisereri, atangira kuba yakumva abantu barimo baramuvuga ati: "Uriya si umwe wo mu bakire? None se ntabwo ari uwo mu bakire twigana n'umutindi? Uriya ni uwo mu batindi, nanjye ndabimenye. Jasmine amugurisha amafaranga, uriya ni umutindi." Ubwo bagiye batangira kuba bamunegura, na Sandra chéri we atangira kuba yakibaza ati: "Ibi ni ibiki birimo birajya mbere hano we, ko mbona nanjye bindenze?" Ubwo abandi batangira kuba bavuga ati: "Niko n'undi munsi ngewe ndimo ndicuza umwanya nagutayeho, ndimo ndagenda unyoberanya nako unyiyorobekaho, urumva neza?" Ubwo Sandra nawe agatangira ati: "Se Natani we, nta kintu uri buvuge? Wagize ikintu tubwira? Koko Jasmine akugurisha amafaranga? Gira ikintu tubwiraho, kuko ndabona uri mu isi yawe. Ibi bintu ntabyo twari tuzi. Tubwire." Ubwo umusore nyine batangiye kuba bamubaza ati: "Tubwire se, uriya mukobwa koko ni ibya nyabyo biriya bintu bibereye ahangaha, cyangwa murimo muradukinisha?" Umusore yumiwe, n'abandi nabo bagatangira ati: "Ye baba we, mbega umusore usebye! Uriya musore ni umutubuzi, yaratubeshye ngo no mu bakire kandi ari umutindi, abura amafaranga yishyura, mbega mbega!" Umusore ni uko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "Ngereka nkubwize ukuri wa mukobwa we, ibintu ndibuze kuba nagukorera, n'undi munsi wajya kure cyane ndaza kuba nahagusanga, wajya hafi nibyo biri buze kuba byanyorohera, ariko sinzigera na rimwe nkubabarira, nta mbabazi na nkeya nzaba naguhereza." Niryo sezerano ry'umusore yatangiye kuba yavuga. Dore umukobwa arimo aragenda gutyo, nuko nguko yatangiye kuba yagenda akibaguza hirya no hino, aravuga ati: "Arimo arankurikirana." Ntumbaze ngo ninde urimo uramukurikirana, ariko umusore niko yavuze ati: "Arimo arankurikirana." Ubwo nuko nguko ugahita umenya ko arinda urimo uramukurikirana se atari Natani, niwe urimo uramukurikirana gake gake. Umukobwa nawe arimo aragenda ari poze, nta bwoba, nta gupanika, gake gakeya nuko nguko arimo arigenda. Ariko arimo aragenda, hari uwaje ahita amukurura akaboko. Wakibaza ngo ninde urimo uramukurura akaboko? Tayari dore nuko nguko yahise amufata. Tayari ugahita umenya ko ari Yanike. Nuko nguko yahise amufata, ahita amupfuka ku maso. Yanike buri gihe ahora amutabara. Umukobwa nawe yaribaje ati: Ngo iki?" Ubwo nuko nguko yarebye umusore, aramwitegereza, umusore nawe aramureba. Tayari dore nuko nguko barebanye, barebana akana ko mu jisho. Ariko tubonye ko Natana akirimo arahiga umukobwa, arimo aragenda amukurikirana gake gake ya pole pole. Asa ubundi twagasoreje ahangaha ko mbona ariho karangirira neza? Reka nkubwire ati reka dukomeze ku munsi w'ejo. Reba neza niba warakoze kuri subscribe, nusanga utarayikoze ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse yagushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like. Reka nkubwire ati wowe uri umuntu w'umugabo, uri umuntu w'intwari, wowe turimo turarebana ino nkuru kuva ku ntangiriro kugeza ku musozo. Reka mbe nanagusaba ko ejo twazabana mu kandi gace gakurikiyeho, ukazaba uhari mu bakare. Reka mbe nakushimira wowe, cyane cyane ba Barundi bakunda kwandika comment, njya mbabona we. Murakoze cyane, ciao ciao.